Ese kuba uryamana n'abo muhuje ibitsina ntabwo bigutera isoni? Ese urabifeelinga? Ese ubundi wowe wo hanze, iyo ubonye umutinganyi, reka bari rwo mbuvugamo, cyangwa se abaryamana bahuje ibitsina, ubabona ute? Katwikomereze. Hari abantu baterwa isoni no kuba yarabyaye umwana ngo akitwa umutinganyi, cyangwa se aryamana n'abahuje ibitsina, ugasanga uramucira urubanza, ugasanga aho unyuze uramucira urubanza nyine, uramuvuga nabi. Nyamuneka, ariko burya niyo mahitamo aba yarahisemo yo kuryamana n'abahuje ibitsina, n'abo bahuje ibitsina. Noneho rero tugiye kurebera hamwe ingaruka zo kurongorwa n'abo muhuje igitsina. Ese hari abaterwa bakanatera? Reka abe aribwo buryo mbivugamo. Hari abarongora n'abarongorwa. Noneho rero reka duhere ku kurongorwa. Akenshi aba bana bahuje ibitsina cyangwa se abakundana bahuje ibitsina, reka mere ku bagabo. Ku bagabo murabizi ko barongorwa mu kibuno, aho bita muri VIP. Barongorwa muri VIP. Burya rero hari abantu hari ibibazo bambajije ngo ese ngo muri VIP ngo bigenda bite, cyangwa se mu kibuno ese biraryoha? Nagira ngo mbabwire ngo mwebwe mwari mufite icyo kibazo, nagira ngo mbabwire ko kurongorwa mu kibuno biraryoha pe. Ntabwo nje kubashishikariza kurongorwamo, ariko kurongorwa mu kibuno biraryoha. Nagira ngo mbabwire ko mu kibuno burya hashyuha nka 70%, ariko mu gituba cy'umugore cyangwa se mu gitsina cy'umugore hashyuha nka 30%. So rero urumva ubushyuhe burimo. Urumva harimo ubushyuhe bwinshi mu kibuno. Akenshi rero bano baniga barongorwa mu kibuno, cyangwa se aba bahungu barongorwa mu kibuno, usanga nta sentiment bagirira abakobwa, ntabwo bagirira sentiment abakobwa. Nagira ngo nkubwire ko uri umukobwa ushobora kujya muri douche mugakarabana, mukajya ku buriri mukaryama, akaba atagushyukirwa rwose, imboro ye ikaba itahaguruka, kubera ko nyine ni umukobwa mugenzi wawe. We mu ntekerezo ze akenshi, noneho wowe umurikiye, niba hari umutinganyi muzina cyangwa uryamana n'undi aho bahuje ibitsina, uzamwite madamu urebe ukuntu bimushimisha. Bite madamu, urebe ukuntu birabashimisha pe. Ariko nagira ngo nkubwire ko wowe mukobwa ntabwo yagushyukirwa pe, kabone nubwo wakambara ubusa imbere y'ugatandaraza, ntabwo yagushyukirwa, imboro ye ntabwo yahaguruka kwe mukobwa. Ahubwo byarenga yabona umuhungu, imboro ye ni nyine agahita agira ubushake, akagira ubushake pe, akaba yanakwiteretera, ariko ku mugore ntashaka gushyukwa. Hanyuma noneho reka turebe ikindi kintu bakunda kuvuga, bavuga ngo abagabo baryamana bahuje ibitsina, ngo umugabo uterwa cyangwa se umugabo urongorwa, ngo ese buriya ntushaka kumurongora ukaba wageza ku mabyi? Biragoye kuba wamurongora ukageza ku mabyi, kubera cyangwa se k'uwo mwanda, kuko turabizi ko hariya haca nyine umwanda. Reka tubivuge uko biri, haca umwanda. Ye gushaka kumurongora rwose ntugere ku mwanda, kuko burya hari ikintu tutazi. Burya hano barongoraho ntabwo aba ari kure cyane y'amabyi, kubera ko uwo mwanda ubaye urimo hano wajya ugenda no mu nzira ukinera, ntabwo uba uri hafi rero ku buryo wawukozaho. Hanyuma rero ikindi, hanyuma ingaruka noneho zirimo zo kurongorwa mu kibuno, nagira ngo nkubwire ko harimo indwara nyinshi cyane pe. Harimo kuba chronique, gupfa mu mutwe, aricyo cya kinini navuze ko udashobora gushyukirwa umukobwa, udashobora kuba washaka umugore, ushaka gushaka umugore bya nyirarubeshwa kugira ngo nyine umuryango wawe ukubone neza n'iki uzi ukuntu hano hanze hari abatinganyi benshi babihisha? Apana bano wenda tubona bari proud yabyo, bambara amakote na imini, bambara amakanzu. Hari abatinganyi bakubitamo ikote n'ipantaro ukaba utabimenya, kandi uwo muntu akaba arongora mu kibuno. Uzi abagabo bakuze barongora mu kibuno, bakuze bafite n'abana bakuru? Si twirirwa tubibona hano mu itangazamakuru, ubwo ko wagira ngo ni Satani wamanukiye abantu? Gasanga umwana w'umuhungu ari gufata undi mwana w'umuhungu ku ngufu, Mu kibuno, noneho atari no mu myanya yabugenewe, mu kibuno. Nagira ngo nkubwire ngo ukora uko ukora biriya bintu igihe kirekire, uko urongorwa mu kibuno igihe kirekire, ni uko bizakugira chronique, ujye wumva nyine nta mukobwa washyukirwa. Kandi ikindi bizakugira chronique, ikindi uzajya winera rwose. Bigera aho umura wawe ukanyerera, ukajya utangira kugenda winera, ukajya utangira kwambara pampa. Kandi nagira ngo nkubwire ko burya uriya muntu aryamanye n'umuntu urwaye umutezi, nagira ngo nkubwire ko nawe mugabo wowe arongora mu kibuno, nagira ngo nkubwire ko yawugutera. Ubwo abandi bawurwara mu myanya y'ibanga cyangwa se mu myanya mpuzabitsina ya nyayo, wowe yawugutera mu kibuno, n'ubundi yawugutera. Nagira ngo nkubwire ko namwe musisanya inshuro nyinshi, umugabo rwose nyamuneka mujye mwigengesera. Nagira ngo pe, ni byiza, bishimisha abagabo, birabanyura, ariko mujye mwigengesera. Ujye ubikora n'umuntu mwizeranye ko uwo muntu ataguca inyuma, Ko uwo muntu ataguca inyuma, umwizeye pe, ko ari wowe nawe ubimukorere kandi bifite isuku, kugira ngo mutazagira indwara. Uzi ko umuteza umuntu awandura mu kanwa, ugafatana mu muhogo, ukajya uzana amashyira mu kanwa? Nyamuneka, ibyo bintu byo gusisanya ni ibintu ugomba gukorera umugabo wawe mwizeye ko nta bandi bagore ajyamo, ko kandi agirira isuku imyanya ye y'ibanga, kayigirira isuku. Yego, umugabo wawe ntacyo utamukorera, umugabo twashakanye ntacyo ntamukorera, Ariko si making sure ko uwo muntu afite isuku. Hanyuma rero ikindi, ku muntu, ikindi nababwira ku muntu uterwa, bigera amasohoro ye akaba amazi. Akenshi turabizi ko, cyangwa se ku batabizi mu bimenye, umuntu urongorwa mu kibuno iyo arangije we arangiriza imbere nk'ibisanzwe. Akenshi iyo bari kumutera n'ubundi arashyukwa. Iyo bari kumurongora arashyukwa, agashyukwa, agashyukwa, wa mugabo yarangiza nawe ubwo yaryoherwa akaba yarangiza. Hanyuma noneho rero reka turebe ku ruhande rw'umuntu urongora. Umuntu urongora, mbare mvuga iki kintu, umuntu urongora yarongora n'umugore. Umuntu urongora umugabo mu kibuno n'umugore yamurongora. Yamurongora pe. We usibye wenda kuba ashobora kuba yahakunda kubera ubushyuhe buhari cyangwa se uburyohe buba buhari, ariko burya n'umugore yamurongora. Kandi umuntu urongora mu kibuno yanabyara, kubera ko aba afite ubushobozi bwo kurongora, n'umugore ashaka kubyara. Gusa nyine ikibazo ni cya kindi, bishobora kumwangiza mu mutwe, akumva uwo bashakanye atakimushaka. Nyamuneka, njyewe ntabwo njya mbashyigikira, kuko nyine ntabwo mbashyigikira ngo mvuge ngo ibi bintu nimubikore cyangwa se mureke kubikora. Oya, mwebwe mwifatire umwanzuro ku giti cyanyu. Njye ndaza nkabaha ukuri, wakumva ari ukuri ukagufata nk'ukuri, wakumva ari ikinyoma ugakomeza inzira yawe wahisemo, byandi by'abakatolike bavuga ngo komeza inzira watangiye, ntucike intege. Ariko nagira ngo mbabwire ko biriya bintu ntago ari byiza. Ubu ngubu washimishwa no kuba uri umugabo ukagenda wambaye pampa mu bantu? Washimishwa no kuba uri umugabo ukaba uri mu bantu ukajya kumva byakomeye hasi nk'umwana, Ukajya kumva ibintu biraje. Ngaho utekereza ari nk'ubwa mbere bikubayeho, uri nko mu bantu, ntabwo wamenyereye iyo pampa, uri mu bantu ukajya kubona amabyi cyangwa se amazirantoki aramanutse. Ibaza icyo gisebo ku muntu w'umugabo wihinduye uko Imana itakuremye. First of all, ntunarongora. Ehewe, abatinganyi batumazeho abagabo, batumazeho abagabo. Dore abakobwa baragumiwe kubera mwebwe mugenda mukaryamana muhuje ibitsina, mukarongorana. Ariko noneho hari ikintu njya nibaza, njya ntekereza, mumbabarire sindabona aho babikora, ariko hari ikintu njya ntekereza, nawe ugitekereza wowe nkurikiye. Tekereza nk'ibigabo bibiri iyo biri mu buriri, ibigabo bibiri iyo biri mu buriri, Nk'iyo baryohewe, urabona ko iyo umukobwa n'umugabo bari gukora imibonano mpuzabitsina, cyangwa se abashakanye bari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, hanyuma iyo bishimye bashobora kuvuga, akaba yavuga nyine ya sound nyine umuntu agaragaza ari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Ariko none ibaze iyo sound ari iy'ibigabo bibiri biri mu buriri, bivuga ngo ibaze icyo kijwi, ibaze icyo kijwi kiri, ibyo bijwi bibiri biri mu buriri, nawe ubyibaze. Umuturanyi wawe akahaca, urumva wenda hari ukuntu iyo umugore n'umugabo bishimanye barataka akajwi nyine ukumva. Noneho njyewe buriya hari ikintu njye nkunda kuvuga: mwa bagore mwaho muri niba mukora imibonano mpuzabitsina n'abaganya, mwige gutaka, mwige gutaka pe, mwige gutaka, mujye mutakira abagabo banyu, Mubatakire. Uzi ukuntu kari akajwi kabatera imbaraga, Uzi ukuntu kari akajwi gatera imbaraga umugabo wawe akumva, Kumva biraryoshye. Ni nk'igihe iyo muri gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo mwashakanye, igihe muba muri nko kunyaza, umugabo ari kukunyaza, Kuriya. Amabya abakubita ku myeyo, ririya jwi bitanga, iyo ari kukunyaza, amabya akora ku myeyo, amabya arimo akubita, bivuga gutya. Si biba biryoshye? Muransubiza muri comment, mumbwire uko muba mwumva bimeze, ariko njye numva ririya jwi aba ari fresh. Rero noneho utekereza iryo jwi urimo gutaka mu buriri, ubwira umugabo wawe: "Chéri, ndagukunda," mutakira neza fresh. Tekereza none hari ibigabo bibiri, ari ikigabo kiri gutaka ngo ah, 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 ibigabo bibiri, eh? Urabona ko nk'iyo mugiye kurangiza hari ukuntu wishima, ukavuga nyine, bya byishimo birenze. Noneho rero nk'ikigabo kigiye kurangiza ari ibigabo bibiri, uburyo biba bivuga, my God, biratangaje. Gusa ntabwo naje kubajudginga mwebwe, nimwumva mubikunze nk'uko mwatangiye, komeza inzira watangiye, go ahead. Gusa nagira ngo nkubwire ko harimo ingaruka nyinshi nyinshi nyinshi. Ariko ibaze kuba iwanyu barakubyaye uri umuhungu umwe, hanyuma ugapfa byibura udahaye n'akana iwanyu, Uzi agahinda mama wawe apfana? Uzi umubabaro buriya mama wawe aba afite? Nta mubyeyi ujya upfa kwakira nyine iyo situation yo gupfa nta mwuzukuru afite. Ariko noneho wenda ku bakobwa ho, ku bakobwa biroroshye. Gusa nabo icyo navuga nyine, kubera ko urabona ko baba baterana nk'intoki akenshi, wenda ntago biragera ku rwego ruhambaye rwo kuba bagura zino mboro z'inkorano bagura ngo abe yazigura. Ntabwo abantu benshi nyine bafite ayo mafaranga, hari abatingana batanayafite, ari n'abakene. Ariko noneho ku bakobwa ho guterana intoki, nagira ngo nkubwire ko umukobwa watinganye biragoye kuba wamukura mu butinganyi, biragoye kuba wamurongora ngo umushimishe. Umukobwa warongowe n'undi mukobwa yamurongoje intoki, niho hahandi noneho ugira ibyago wanamushaka, wamugeza mu rugo uzi ngo ni umukobwa kandi bamutinga, akajya guca inyuma, Ugasanga umukobwa buri munsi umugore we kumuhamagaye: "Chéri, uri?" "Ndi kumwe na mushiki wanjye runaka." "Chéri, uri?" Ugasanga barahorana umunsi ku wundi, Umunsi ku wundi bari kumwe, ukaba icyo kintu utagikeka kandi, cyangwa se kumva ko umugore wawe aguca inyuma, kumba guca inyuma ku nshuti ze cyangwa ku nshuti zawe z'abakobwa. Inshuti yawe y'umukobwa niyo umugore wawe agucaho inyuma. Murumva atari ibintu bikompuritse koko?